Noneho ariko ngiye kugenda. Njye? Ariko noneho mba mfite wa mugore. Gahunda zimeze gute? Ni umuntu dufitanye gahunda. Chéri, vayo hano. Nagatanze uyu mugore mwuka byanjye. Njye ntabwo uri burenga aha ngaha, nta n'isoni. Ntuzashaka ko nkora iki? Wiki. Ikibazo si iki. Ikibazo rega ntabwo uri kumbwira amarangamutima yawe, chéri. Ngo ugiye he? Urabizi ko nkukunda kandi. Chéri, icara neza. Ndamarira. Muri si ugiye. Icara neza, icara neza. Nta n'isoni. Nta n'isoni ufite. Sobanurira ngo ugiye he? Ni ahantu ngiye, hari umuntu nyine kuri hari gahunda ntageze nkubwira yuko mbese ni umuntu dusaga ndaguhura. Ubwo rero gahunda ni mu kanya, sibyo? Tubanze tujye mu cyumba. Urashaka ko nkurongora? Tugende mu cyumba. Urumva ubishaka? None. Nkurongore? None. Siko njyewe no mwana umuntu agapfa. Chéri, ngomba kujya ubundi mbigusaba. Cyagiye muri Mbigusaba, ubona ko ntabikeneye. Aha, mbabarira. Ngira ubona ko ntabikeneye. Ngaho igerayo. Ngira nzaguca inyuma. Ayewe, n'ubundi kariya kagabo kavuye aha ngaha n'ubushati mu ntoki n'ubukote. Wasanga muziranye. Tuziranye he? Igerayo ntigene. Chéri, babarira. Tujye. Mugabo utandongora mu buzima bwiwe, ese ubu naje gukora icyaha ngaha? Yasikiwe yawe. Njyewe n'ibi najya mbyihorera. Mbyutsa kare kare ngashaka kurya, ashaka kurya. Ubundi njyewe ntabwo naje kujya nirwa ngaha mutekera, no mu rugo twararyaga. N'isoni. Umugabo utandongora niba ajya abona bimeze ute? Ubu se hari icyo mbaye? Ubu hari ikibazo mfite? Hello? N'isoni kwirirwa ku matelefone buri munsi. Kwirirwa ku matelefone buri munsi wagira usabona ariko kazi niko kazi konyine. Urankumbuye? Yewe. Ariko ndabona nta kibazo ndaho. Nta kibazo. Hari utuntu narindimo. Ubwo nyine ni mu kanya turi bubone. Umva, nimukomeze muvugane numve. Uretse utaneze ishyano ry'umuntu. Umva, baburetse. N'isoni. Oya, baburetse manze ndebe numve ikibazo afite. Komeza muvugane mbyumve. Nta n'isoni. Nirinda bishyira hasi. Se wa mugore ufite ikihe kibazo? Buri munsi kwirirwa uvugana n'abagore niko kazi kawe, ntabwo ndoga. Sibona naje gukora icyaha ngaha. So urareba ukabona buri segonda njyewe izo mbaraga nazibona. Buri segonda ryari? Mu gitondo yageze umvugisha. Ayo wacu wapfa. Ntabwo ibyo ngibyo njye nashobora. Nta n'isoni. Hari gahunda nari nifitiye mu kanya gato. Gahunda imeze ite? Ubundi uteka amasaha angahe? Njyewe nkeneye ko ugomba kujya undongora. Ntabwo naje aha ngaha. Ndakubwiye ngo gabanya amagambo. Kuki? Nta soni. Niwe wandongo cyane njya kurongora. Tambuka tunagenda. Ahubwo wowe cyangwa tubicocere mu nzu. Uvuga buri munsi kujya nirirwa. Si abantu ba hano buri gihe bahora bashwanara. Niko. Yemwe. Yemwe. Ceceka wankotsa. Ko byano bimeze bite? Bite byano. Bimeze bite? Isa. Makuru. Ko nde ufite urwikekwe se nkaho wari wibye? Rwikekwe rwike. Mbwira nyine, mbwira iki kugenda. Ese muri gupfa iki? Uvuga uvuye aha ngaha winjira mu nzu nyine ibindi bimbwirire mu nzu ubundi. Mbwira iki kugenda. Mugabura. Mugabi wiriko. Ni sawa. Karibu nyine winjira mu nzu ntacyo. Uranzira mu rugo burya uri ndani. Ntabwo nkuzi kugenda. Si urusaku rwanyu se? Gusa urusaku umugabo n'umugore ntibaganira. Baganira se murwanira murwana mutonga. Ikibazo ariko. Bimeze bite se mu rugo ni hehe ko njye ni mbere nkubonye? Ubwa mbere. Njyewe mba hano hirya gatoya nari ntashye nyine nanyivire ahantu. Numva urusaku. Noneho wumva abavuga ibyabo mu rugo rwabo urabwanuka urinjira. Ninjiye. Ikibazo ni cya kinyabupfura ni babandi bo mu mujyi. Mabuja mwihangane nyine nibagiye kubasuhuza ariko kubera induru yari njyewe cyangwa subuta cyangwa muraziranye hagati yawe nawe. Oya mugabo ntaho tuziranye rwose. None ikikugenza ni iki? Njyewe nanumvishe urusaku ruri hano, ndakomanga bati reka nze numva abantu bari gusakuza bimeze bite. Nyine narinje kubakiza, numvaga muri kurwana ngo ntundongora n'iki, ibyo numvaga ndi ntabwo bikureba. Abagore b'iyi minsi uzi ko basaze. Umugore mfite wa mugore. Hako ni ukwiha. Reka tubanze kumvikana. Kwihanira kubu ntabwo bikibaho, n'ukihanire mugabo. Ndusha umunwa muremure mu rugo rwanjye wa mugabo, mvuga rimwe. Iki se? Reka kubwire, reka kubwire, reka kubwire. Nyamara nabwiye ko muziranye. Oya. Tuziranye hehe? Tuziranye hehe? Si ubwa mbere umbonye? Ngo mvuge bo mu Si muhanda. ubwa mbere umbonye? Ni ukuvuga ko se byari byakunaniye kubikora? Ahubwo ambara n'umupira rero, mwemuzanire umupira chéri, muzanire umupira ngo wambare. Ubwo ngiye mvuge rimwe kabiri, we wagiye, ibyanjye sigara ibyanjye n'umugore wanjye hano mu rugo iwanjye, sibyo? Ko ntwongere kurwana kuko njye nari nzi. Ndetse ahubwo mbere ya byose ubundi bakwitane? Njye banyita Gisiga. Gisiga, none uje gutwara imishwi yose. Imishwi se? Cyaha. Mwebwe se? Cyaha, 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 pardon, cyaha, cyaha, mvira mu rugo, mvira mu rugo, cyaha, cyaha, muherekeze urenze umuryango. Urakoze kuza. Iby'abagore n'abagabo ntawamenya. Kuko ugenda nyine ugabanya igati. Aha kanigendere. Urumva muhaye ubutama, biyongeraho, ngenda nkaza, genda, ibyanjye n'urugo rwanjye urabishinzwe. Uno se si urusaku rwanyu runzanye? Nyine genda, ibyo tuzatuvugana ikindi gihe tumenye ibya Tumenye se? Njye nawe turaziranye kuko Kuko tuzamenyana, nabwirwa n'iki kutazanye n'uyu mugore? Umugore se? Umugore tuziranye? Ngaho genda, ngaho genda nyine, mvira mu rugo, mvira mu Ako ntiwongere kurwana n'umugabo wa mugabo. Uvuye cyangwa mpamagara irondo rikupakira? Ahubwo wenda guhamagariza. Genda, genda, mu rugo iwanjye, mu rugo iwanjye. Ubuze Wa mugore nawe uya. Niyo ntikize uranyama kubera iki? Reka bajye batwota, reka cyose tumenye, reka izatumenye kujya wiha ibintu byo kujya uguma mu bagore, uguma mu bagore, wagira ngo njye wanzanye kuba umutako hano mu rugo. Ese chéri, ubundi ikibazo ufite ni ikihe? Ni iki Gituma se? untesha umutwe. Njyewe mfite ubushyuhe bwinshi, urumva? Mbese ufite ubushyuhe bwinshi ni iri zuba? Meze nka oya, umaze iminsi nta kintu umbwira. Nkubwire iki se? Ibyo kurya birahari, urateka ukarya, wa mugore, urateka ukarya, nta kibazo na kimwe wigeze ugira. Ese mbwira, wankuye iwacu ubona mfite Ubu inzara? umaze kubyimba, ndabona mbese. Nkabyimba se? Reba, reba, narabyimbye mu rugo iwacu, nararya. Ese chéri, ubundi urumva ushaka iki? Urashaka iki? Ndashaka iki? Mbese urumva cyo ari kinaka? Igihe nakubwire wumva ari iki? Igihe twatwanganye. Ese njyewe namenya ari ibiki kutabimbwira? Reba, reba, wabonye? Warayibonye ikizi? Ubu urabona ibitari imbabazi. Ibyo si ibirayi se? Ndakubeshye, ndakubeshye. Umva, ndababara, ndababara. Ufite Urababara nyine. Ufite kumvura, ufite kumvura. Mbese ndi dogiteri? Ngwiki? Ahubwo chéri, bimeze bite cyane noneho? Ariko ngiye kugenda. Njye Ariko noneho mba mfite wa mugore, wa mugore, wa mugore. Gahunda zimeze gute? Ni umuntu dufitanye gahunda. Chéri, mva hano. Hagati y'umugore mwaka byanjye. Njyewe ntabwo uri burenga aha ngaha, nta n'isoni. Nizo urashaka ko nkora iki? Ngwiki? Ikibazo si iki, ikibazo reka ntabwo uri kumbwira amarangamutima yawe, chéri. Ngugiye. Urabizi ko nkukunda kandi. Icara neza. Ndamarira muri si bugere. Icara neza, icara neza, nta n'isoni, nta n'isoni ufite. Sobanurira ngo ugiye. Ni ahantu ngiye, hari umuntu nyine kuri, hari gahunda ntageze nkubwira yuko mbese ni umuntu dusaga nza guhura. Ubwo rero gahunda ni mu kanya, sibyo? Tubanze tujye mu cyumba. Urashaka ko nkurongora? Tugende mu cyumba. Urumva ubishaka? None. Nkurongore? None. Ko ngewe no mwana umuntu agapfa. Chéri, ngomba kujya ubundi mbigusaba. Cyagiye muri Mbigusaba, hano, mbigusaba, muri ubona ko ntabikeneye. Aha, mbabarira. Mbwira, ubona ko ntabikeneye. Ngaho igerayo. Mbwira, nzaguca inyuma. Ayewe, n'ubundi kariya kagabo kavuye aha ngaha n'ubushati mu ntoki n'ubukote, wasanga muziranye. Tuziranye he? Igerayo ntigende. Chéri. Babarira. Tugiye mu cyumba. Ah, Tugiye mu cyumba. Oya, tugende, tugende, ngaho Mu tugende. cyumba. Ariko chéri, ubundi wamburanye iki? Mbese nkubwire, reka mbanze nitaba umuntu Chéri. gatoya. Oya Ni chéri, mu wabaye kanya, ni mu kanya, muretse. iminota Chéri, mike. wabaye muretse ko. Chéri, ntabwo njya biryohera. Ah, urandyohera ariko ntabwo. Ya, salama Gisiga. Sawa. Umeze Pepe. ute se? Ni sawa man. Umeze ute se? Meze neza. Ah, wari Uko umeze? mbonye watanye vare se, bimeze bite? Sha, nari mvuye kuri rwa rugo hariya hirya nyine. Nsanze umugore n'umugabo batanye bari kurwana. Bavuga reka manyure mbakize kabisa. Bari bapfuye iki se? Sha, nanjye ntabwo mbizi, maciye gutyo n'umugabo aranyirukanye. Nyine numvaga umugore kuvuga ngo umugabo namurongora gutyo. Nanjye niko nabyumvishe. Ya, Abantu babageniwe. Nanjye byanangaje abantu basezeranye ejo bundi babageni. Nanjye byanangaje kabisa. Zugo wewe hamaye. Nakumiro kabisa. Nakumiro kabisa. Tanze umugabo muri hejuru byatanye bari kurwana ngo namurongora. Abagabo b'iki gihe nabo byarabacanze kabisa. Ariko se ubwo umugore yashoboye umugabo gute? Amaye. Umugore angana gutya. Akagabo nako ni kabushare nyine kangana gutya nyine nako ntimba katazi kurongora ntumbaze. Ntumbaze ibyo uriya mugabo rwose. Ese ubundi uwo mugabo ntumuzira? Wasanga muzi ariko. Ako kagabo ni akagabo kananutse ushaka kuba ujya ukabona wenda simbizi. Ubwo ahari simbizi ujya ukabona. Ariko umugore angana gutya. Narabyibushye afite amatako ni amatomati kabisa. Yamaye. Ese ubwo aramushobora? Nanjye ako kagabo ntumbaze ibyako. Abagabo barihambira kabisa. Waraye rwanyonga. Uwo mugabo ni ikirembare ntabwo azi kurongora. Umugore abamwinginga ngo amurongore reka. Umugabo nimba arwaye nimba agize ute umugore aba yanapfukamye yanarize ngo wandongoye ngo reba igihe tumaranye utandongora. Yamaye inka ya muzi kuko si byo.